kuko mwemeye gukurikira ndabasaba kugira ngo igitaramo cy'amasaha kibe cy'umugisha ndagira ngo izina ry'Uwiteka ryoshyirwa hejuru ndagira ngo imbaraga zo kuramya no guhimbaza Imana ze mu mitima yacu ndagira ngo kwihana mu mitima ndetse no gukizwa no kuba umwe imbere y'Imana bibere muri iki gitaramo turagushimiye Kristo tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye ko buri kimwe cyose kiva kuri wowe aya masaha ari gushyirwa hejuru kuko nta yindi mana ihwanye nawe hanyuma Uwiteka turakwambaje kugira ngo ukomeze tubere maso iki gitaramo ubane natwe ntutureke ngo tube twenyine ahubwo izina ry'Uwiteka rigushyirwe hejuru bana n'abantu bose bakurikiye iyogeza butumwa bana nanjye uyu mugoroba umpe imbaraga nabahe imbaraga zo mu mutima kugira ngo tubashe gukorera tubikunze n'ibidashaka Kristo akoze amen namanangara iyo mubonye mana tsangurengeyu Kobangiye kandi jwi ryawe bidutira aya ndiyo se mana nabanumva namana Thank you.
sanze munu kunorwa we wa bere yu ugira umunu gawe umagishu diku Hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho isumba byose bikora yitwa Uwiteka Nyiringabo Ubuzima ni bwiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho nyamara burya hari Imana isumba byose bikora yitwa Uwiteka Nyiringabo Amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye kumukorera ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza Amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye gukorera ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza